One TV. Twongeye kubakira nshuti bavandimwe dukunze gutaramana hano kuri Ox One TV. Uyu ni wa mwanya mwiza w'ibiganiro bitandukanye aho tugenda tubageza ibintu bitandukanye ibyiza byose bibakwiriye nimwe tuba twabigeneye. Uyu munsi rero turi ahantu mbona hasa n'ahatangaje hadasanzwe. Hari klima imeze neza, hari jardin, hari ibintu byinshi bitandukanye. Twasanze abantu batandukanye bagomba kutubwira ibigiye kuhabera. Ruhande rwanjye rero ndabona umuntu ibyo byose yabibwira akavuga amazina ye akavuga uwo ari we kugira ngo mumenye. Murakoze, nitwa Mubire Alex. Tuye hano ndango nica sinzi niba ari kindi wenda ayo niyo mazina yawe. Ngira ngo abantu hari ibindi bakuziho nyuma y'ibyo ibindi byose ukora tuge tukuzi wenda nk'umuyobozi w'itsinda runaka, ariko ubwo ngiye wikubwira n'injye ubizi, ariko abantu bazakureba ni abantu benshi batandukanye bari ahantu batandukanye bagomba kumenya Mubire ni muntu ki, watubwira? Mubire ni uwo mazina, ariko ndi umuyobozi w'Abanaziri. Abanaziri Ministry dukorera hano n'ahandi hatandukanye, ariko baho udusanze ni hano turi, hari ibyo twajemo. Uri umujene, urubatse, bimeze bite? Ndi umugabo, mfite umugore n'umwana. Yes. Muri hano ku bikorwa by'Abanaziri cyangwa mwatembereye? Ndabona ari ahantu ho gutemberera. Twaje hano mu busabane. Yego. Twaje kuganira, gusangira. Ndetse n'ibindi bitandukanye turi bukorere hano twaje. Okay, murakoze, ndumva twagenda tubereka ibintu bibera hano. Urakoze cyane muyobozi. Hano tuhasanze abandi bana bakobwa benshi cyane. Sinzi kuko babasha kutuganiriza. Ntimuhunge rwose, umwe muri bo ubasha kugira icyo avuga, reka mbere ko uri ku ruhande. Bite? Nziza. Witwa nde? Grace. Grace, amakuru? Neza. Umeze neza? Hanyuma uyu munsi ni iki cyabaye hano ko tubasanze no muri benshi? Hano twahuriye nk'Abanaziri. Yego. Twaje gusangira twese. Okay. Bite? Nziza. Witwa nde? Nitwa Nadine Bukuru. Nadine Bukuru? Yego. Umeze neza? Yego, namahoro. Uyu munsi ni umunsi umeze ute? Ko mbasanze ahantu heza cyane, mbona rwose abantu benshi, byagenze bite? Hari anniversaire y'umuntu? Oya, ni ikirori gusa cy'Abanaziri. Twakoze nyine, twagize barbecue kugira twese ngo dusangire. Dukomeze no kugira ubusabane nka famiye. Yego. Wow, dukomeza hano, ndabona abandi basore cyane. Umusore ufite dreadlocks zikiri ntoya. Michel, bite? Ni Frenchman. Umeze neza? Alhamdulillah. Ndakubona hano. Thank you. Niki cyabaye hano ko mbona inyama hano, nkabona abantu hano baganira benshi? Aha ngaha mana, Abanaziri twaje kwifata neza. Kuko babizi Abanaziri se ni intumwa za Yesu kandi zikaba n'intumwa z'abantu. Twaje kwifata neza, abantu bavuga ibibi mu mitima yabo, banasangize n'abandi ibya Kristo. Abantu bagira ikibazo ku bantu bafite dread, wababwira iki? Abo ngabo mana, Ja Rastafari, ibareka Imana niyo yonyine ibazi. Niyo yonyine yabamenye. Alhamdulillah, twe turashima. Kandi ukaba uri n'umuyumbe mwiza, njya nkubona mu basirimba barisimbe. Ejo muzondebe, ntutange ifuraze mu ikanisa. Ejo uzatange ifuraze? Ariko nteye igipindi, bizogerige. Thank you. Eric. Ndakubona. Yes, tumeze neza. Bon, uzi gucoma ibintu byo guteka inyama? Si bya hano, Australia. Oya. Uhereye i Buganda. Ibyo wabikoze kuva kera? Uhereye i Buganda. Wigeze kubikora nk'akazi? Akazi, Monday to Sunday. Ni ukuvuga ngo iwawe ushobora kuba ujya ukora barbecue nziza cyane. Si ikintu cyo gusengera. Apana aka kababura k'abazungu. Imbabura, nyambabura, amakara, and chakuzi. Urakora inyama neza cyane muntu. Ku rundi rwego, ariko ni Imana tu. Ibyo ari byose ugomba kuza kumpaho imwe nanjye numve ko bimeze neza. Ni amahoro. Nizimara gusha ntacyo ndakureba. Ugaruka. Murakoze cyane. Kadukomeze tubere kuko ibintu bimeze hano. Turi kumwe na Graham Powell. Garçon de mille chasses. Yo. Boss mwenyewe. Mama tonge. Patron uyu. Delvo ma campagne. Wabaye ne Kinshasa? Yego. Eh? Nabaye Kinshasa. Mbona ibintu wambara rimwe na rimwe, cameraman adufasha dutungire no ku nkweto, vraiment mugabo usa neza cyane. Patron de la capitale. Yes. C'est moi. Ndagukunda shuti yanje. Nawe waje hano muri mu bikorwa kimeze gute kuri uyu munsi? Ni igikorwa cy'ubusabane. Yego.
bw'abanaziri ministry kwishimiye dukunda Yesu yaduhaye kugira ngo tubashe kugikora mu gihe kimeze nk'iki. Nawe urumwe muri bo cyane. Ikintu cya enjoyment ibyo byose ni ikintu ubaha cyane unishimira. Uyu ni umunsi ukunejeje birenze. Birenze urugero. Kabisa. Ahubwo nari mfite ko kuririmba. Oya. None ko nta bicurangisho twazanye biragenda gute? Oya no bankuhumeka. Wo bankuhumeka nta bicurangisho? Ndabizi nima muzotegura ibicurangisho. Ngapfa ko bankuririmbaga nimba wo uririmba ko akavense gatuna. Tugenderera na twese tubwirana inama nziza we zishobora kudutunga mu kubaho kwacu kose we niba ukunda kwihangana we muzubona byose nshuti we uzabona umunezero udashira iteka ryose we amen hallelujah hallelujah amen amen ibintu byiza cyane ntago nari nzi kuri n'umuririmbyi ubutaha tuzagusura wenyine uduhereza ikiganiro kirambuye neza cyane urakoze cyane murakoze nyibanya kubaho oh hano naho hari abandi banaziri nabo bari ukwabo bonyine sinzi ko batuganiriza ku bw'uyu munsi ndamubona merci umuhanzi mwiza cyane ngire cyo tubwira merci kubwo uyu munsi bimeze bitse ijo nyabo none se gira icyo uvuga nyabo uzikubese kwisanga kwa papa legend bira bintu byo wabibonye gute ayo oya makuru ya squad legend mu yareke imana oya tubwire ukuntu bimeze niki zageze gute uriya munsi niki cyacu yabaye nindagiye kwa squad legend nindagiye kwa papa legend nuko nagusanze yo niki gira icyo tubwira nyabo Kwa sori je ndizageze gute niki ni we byaturutseho cyangwa nawe mwaririmbana gato iki nyina ubwo umuntu ahantu mwari mutaramiye cyayinze bite habaye ikimbwira makuru nabonye nyine muri kuririmba ariko mbona babashize muri videos zisetsa abantu sinze videos za trending sinze ibintu by'imiziki sinamenye ikintu kiri gusetsa abantu sinze imana gusa nabonye nange iyo video yangeze urata ta brag ni mbona abantu bangeze video urata no bzagenze gute naho nyine shaka kwari video aba nyine abantu bakoze byo zakata zo mu makanisa bare posting ariko mu byukuri sinamenya aho bashinga kuko nta makosa yarari mbese wowe nta makosa wibonye oya gusa ariko se ubundi kuri imirimo imana buraha hari amakosa ari mushobora kuba babashobora kuba barahara abantu bare kuri kamera abantu abazari imbere inyuma ya kamera ni bari abantu bari bariho ni barandi bari imbere inyuma ya kamera none bafite amajwi none bashira muri aja muri live bahita bavuga ngo twabirinze twese merci uratubeshye uratubeshye cyo kintu tubwiye sico ico sico kabisa amba gucora mu byose mu jina rya Yesu Kristo amen tuvuge ngo tuzasubiraho agakora sinavuye gatoya umunota umwe barangiza mabwire kindi gikurikira kazi gutera pasaporo menye ko ahuri Yesu n'amahoro sinzasubira iyo nahuye menye ko ahuri Yesu n'amahoro sinzasubira iyo navuye menye ko ahuri Yesu n'amahoro sawa
urakoze cyane Phineas Mungu wanje ndabona yanze kushahase muri yangana sinzi aba bacu ba kameramani niba dukoresha impuza yabo ariko murabyihanganira bibaye byiza mwayikoresha nta kibazo nari mvuze ngo mwakoze cyane turabashimiye mwebwe mwabonye umwanya wo kuza imana ibaha umugisha ikamumfasha dukomere imana amashi ndashima imana rero ko twageze hano hantu twabiteguye kugira tuze gusangira tuganire imana ishimwe rero ko tugeze kuri uyu munsi wo gusangira mumfasha uyu muhungu gatoya yanze imana rero ishimwe cyane ku mwanya mwatanze ni ukuri n'amasaha mwakoresheje yo gutegereza ndabashimiye cyane kandi bivuye ku mutima buri wese wagize igikorwa cyose akora watanze amafaranga ye watanze umwanya watanze imodoka ye watanze ikintu cyose kugira ngo bino bikorwa bigende neza imana imugirire neza sema haleluya rero uyu mwanya nari nifuje ko wenda twavugana gatoya ariko tukavugana turi gufungura ariko nakiriye mbere yo gufungura no kubaha amajambo nakiriye abanyamakuru badusuye naje mbabonye badibutse hano baje kuturamutsa kutubaza amakuru kutubaza ibikorwa dukora kutubaza icyatuzanye hano uwo bageraho rero bakamubaza icyamuzanye hano akibabwire n'umutima mwiza akomeze gahunda ziwe twegereje n'abandi bose guhera ku bacuranzi bari ari inyuma mushobora mucome ku muziki turye dufite kidare mushiremo mukunga dusirimbe mushiremo amakorale tuganire turi ku muziki ndabakiriye rero mwese imana ibahe umugisha brother yego bimeze bite se n'amahoro turashima imana bakwita nde nitwa Kigabo nawe umwe mu banaziri yego nubwo mbagiye muvuba ariko nanjye nabaye umwe muri bo ku bwanjye ndabona ni nk'ubwa mbere nkubonye cyangwa se ubwa kabiri sinibuka yego uri mushyashya cyangwa ya ndi mushyashya naha ngaha amaze igihe gito amaze igihe gito gito gishoboka yego nawe uri umuririmbyi cyangwa urasirimba byose ndabikora ariko cyane cyane nimvamo kuririmba kuririmba yego waduhaye akapela nanjye nkaririmbamo gake nkumva ko biza kugorana muri background ko bigoranyera cyangwa mubanzirize njye mbanze ndirimbe biraza kugorana ariko hari indirimbo iri kumfasha muri iyi minsi yego ivuga ngo sinakurekura kubera ko twamenye ko ari wowe wese w'imigisha ririmbaho gatoya twumve sinakurekura erega sinakurekura namenye kuri se w'imigisha imana imuri ibihe erega sinakurekura uririmbye nk'abaririmbyi nyine baba tekinisiye abayumbe bazaririmba gute abayumbe ko aribo ba mbere bazatuzamura sinzi uburyo abayumbe baririmbamo kuko sinakurekura erega sinakurekura yego eh yego ni uko wabitoye thank you brother thank you too hello guys abantu mukurikiye Oxone TV nukuri turi mu bihe byiza nawe uko murabibona aha niho bazabita mu bwiza ababaye Burundi so muri biriya haranditse ngo inda n'ibyo kurya n'ibyo kurya nabyo n'ibyinda rero abantu mudakunda kurya mufite ibibazo hari ijambo ryanditse munsi nubwo wavuze ngo inda n'ibyo kurya ngo n'ibyo kurya n'ibyinda munsi haranditse ngo ariko ibyo byose ngo bizatsembwaho ibintu bitazabona imana ariko mu ijuru utazaje afite ikibazo tugenderane ni twese tubwirane inama nziza zishobora kudutunga mu kubaho twese rekirigenderamo nawe ufatika n'urugendo Ferrari de Aladeva Maosela Uzi
bumwana w'umuntu ni nkuru rabyo ubuzima ubuzima bwanjye ni bugufi ubari bakurushi sinzatakaza umwanya wanjye tari kumwe na Yesu sasanganira njye nduwa Yesu nawe nuwanjye ibyo ni by'ukuri sasanganira
Tutaramira Imana ya Israheli twibuka imbaraga zima yego imbaraga zazuye Lazaro mu buturo imbaraga zadukuye irobe ba zituzana ha komeza papa niwe niwe ukwiriye amashimwe niwe ari kose niwe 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 ukwiriye amashimwe Imbaraga zawe, imbaraga.
kuri Ox One TV undi muyobozi mu banaziri nawe atugezeho naho wenda ari bwakiza kiva mu kazi muraho neza muraho muraho wakwibwira abagukurikira hano kuri Ox One TV kuba batakuzi kubera koko urarebwa n'abantu benshi batandukanye bari ahantu batandukanye njyewe nitwa Petero yego ndi umuyobozi w'abanaziri yego korana na mwene data Timoteyo wa kabiri Timoteyo wa kabiri wowe mazina witwa nde nitwa Petero wa kabiri izina ry'igitaramo witwa Petero wa kabiri uyu munsi mere mu gikorwa cyo kwishima no kwisangira ibintu byinshi bitandukanye wowe hageze utinze muvuye mu mirimo nari mvuye nari mfite indi nama nari ndimo nyivuyemo rero nza hano nsanga igikorwa kigeze hagati nayo n'ubundi ijyanye n'iby'abanaziri ni ijyanye n'iby'itorero uri hafi kuba umushumba ko numva winjiye no mu by'itorero ni ugukora umurimo w'imana ni ugukora umurimo w'imana ni umurimo w'imana abantu bayoboye amatsinda urumva baba bateza inkeke ko bashobora no kuba n'abayobozi bo mu matorero burya ni abantu babitekereza ariko ntaho biba bihuriye impano ziratandukanye hari impano y'ubushumba hari impano y'ivugabutumwa hari impano nyinshi imana yagiye itanga none ko hari akazi nkunda kubona bakunze kubita ko kuvuga ngo intumwa muhubiri intumwa Petero ako kantu bakatubwiraho iki ubu ntimwamubwiye gusengerwa wenda ngo mushinge itorero ubundi intumwa ntabwo ishinga itorero ngo iribe buriya abantu bakunda kubyitiranya ariko Pahoro na ba Petero bagenzi baje ntaho bitugaragariza bigeze bayobora amatorero ahubwo intumwa igenda ikora umurimo w'imana ku isi hose intumwa ikishinzwe ni ukugenda isi igenda yamamaza ubutumwa abemeye bakababatiza bagasiga bakoze umurimo w'imana bakaja ahandi bakaja i makedoniya bakaja n'ahandi hose abantu bagikeneye kumva ubutumwa none abantu baba bafite ubwoba bw'uko mugiye gushinga itorero wababwira iki icyo mbabwira ntabwo ariko bimeze ntabwo ari byo dufite mu mpano jene yumvamo nta mpano afite yo gukora itorero yo ahubwo ni ukuvuga ubutumwa ku isi uwogira ubwoba ko nzagenda isi uwo yobugira kuko imana yaduhaye isi ngo tuyigende ariko kuyobora itorero no gushinga itorero ntabwo ari impano yaje hanyuma afishaje igitaramo twabonye ejo n'icyo wabwira abantu icyo nabwira abantu ni uko ejo baza tukita tugatarama hari igitaramo twatangiye cy'abanaziri ashaka kugira ngo wenda tumenyeshe abantu cya buri mwisho w'ukwezi impamvu uyu munsi tugikoze kuri aya matariki 18 ni ukubera amatariki yandi arabukiza ariho ibindi biterane hari igiterane cy'abamama kizaba itariki 27 ariko ubundi niho igiterane cyacu cyangwa se igitaramo cyakagombye kuba bituma tukigarura ejo tuzakora launching ariko ubundi tuzaza dukora buri mwisho w'ukwezi cyitwa isoko umuntu wese azaze yivomere amazi yiwe abasha kunywa kugira ngo ashire inyota murakoze cyane ko tuganiriza wenda nitubahamagara muzatwitaba none tuganire atari uyu munsi murakoze cyane murakoze asante.